miliyari eshatu byagenze gute? Dusobanuye gato mu ncamake umuntu udasobanukiwe isoko y'imari n'imigabane. Miliyari eshatu zacurujwe ejo ni impapuro mpesha mwenda no kuvuga hari abantu bagurishaga abandi bashoramari baguriza impapuro mpesha mwenda zifite agaciro ka miliyari eshatu. Ibyo ari ikintu gikomeye n'ubundi ku isoko ry'imari n'imigabane kuko rifasha abantu bashaka kugurisha imari zabo n'abandi bashaka kuzigura. Reka tujye kuri iki kigo gishya cya Cimerwa cyaje cyemerewe na Capital Market Authority, cyemerewe ko kizatangira kuza kuri iri soko, kandi nawe ndabizi ko uri umwe mu bazakorana nacyo umunsi ku wundi. Kizanye iki? Bishatse kuvuga iki ku bijyanye n'isoko ry'imari n'imigabane? Urakoze cyane. Ikigo Cimerwa ni ikigo kizwi yuko gikora sima. Gusa kuba kije ku isoko ry'imari n'imigabane ni ikintu gikomeye cyane ku isoko ry'imari n'imigabane mu Rwanda. Ibi bigaragaza ko ibigo by'ubucuruzi hari ari ahantu bishobora kugenda bigashakira imari cyangwa se bigateza imbere ibikorwa byabo. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Ubwo bikaba bisobanuye ko ku Banyarwanda muri rusange n'andi mahirwe bahawe yo kugira ngo bigurire imigabane mu kigo nk'icyo ngicyo Cimerwa. Akaba ari niyo mpamvu twabahamagarira gutangira kugura imigabane muri kino kigo, kuko kizatangira kugurisha imigabane ku wa mbere tariki eshatu z'ukwa munani. Aho twabonye ko cyazanye imigabane ifite agaciro ka miliyoni 700 na n'imisago, ariko ugasanga hari aho bagaragaza ko abantu basanzwe twatebye agagenda mugenzi wanjye Yvonne ngo turi abantu basanzwe bazagura imigabane yiri yari asigaye agira kuri miliyoni 300 na ubwo ni ukuvuga iki? Niba tuvuga ngo abantu basanzwe bashobora kuzagura imigabane bashyize ku isoko ya miliyoni 300 na kandi umugabane umwe uri ku mafaranga 1,200,000. Okay, ni ijana na makumyabiri. Ijana na makumyabiri rwada. Iriya migabane miliyoni 300 miliyoni 344 niyo migabane yashyizwe ku isoko. Umwe ukazaba ijana na makumyabiri. Umwe akaba ari ijana na makumyabiri. Ingana na 49% by'aya mafaranga. Ibyo bisobanuye ko n'ubundi imigabane mike y'umuntu yagura n'ubundi ni ijana. Uko byari bisanzwe. None hari ko yose icuruzwa akaba ari imigabane miliyoni 344. Yes, ka tugushimiye. Uwo wese ashaka kuza agafata miya ashaka none muri izo miliyoni 344 z'imigabane. Uyu mugabane umwe ni twavuga ko uri hasi ugeranije n'indi migabane tubona kuri iri soko. Bo iyi soko rigitangira akenshi imigabane yayo bayishyira hasi igiciro cya hasi kugira ngo abantu bose muri rusange babone uburyo baryibonamo. Ntizihenze ku buryo usanga hari abadashobora kuyigura abandi babishobora. Akaba ari yo mpamvu kiriya giciro nyine ni igiciro cyiza abantu bashobora kuguraho iyo migabane ku buryo butabahenze. Ubwo impamvu nari mbikubajije, aherutse hashize iminsi tubonye ikigo cyo muri Afurika y'Epfo Buffalo cyaraje uno munsi, cyaje mu gihe cya Covid, tubonye n'ikindi kigo cyo mu Rwanda kiraje. Kuzamuka kw'ibigo byo mu Rwanda bigura imigabane cyangwa se bizana imigabane ku isoko ry'imari n'imigabane mu Rwanda, bishatse kuvuga ko ubwabyo byishoboye uno munsi, cyangwa turacyabona abanyamahanga bafite inyota yo kuzana imari yabo ku isoko ry'imari n'imigabane ryo mu Rwanda? Kuba ibi bikomeza kuri ino soko haba ibyo mu Rwanda ndetse n'ibyo hanze y'u Rwanda, ni ikigaragaza icyizere abashoramari bafite haba bo mu Rwanda ndetse n'abo hanze, kuba bakoresha isoko ry'imari n'imigabane mu Rwanda bakaba bakongera imari shingiro zabo cyangwa se bakongera ibikorwa byabo. Nkuko twabivuze, RHBOP yo muri Afurika y'Epfo yaje mu Rwanda kugira ngo itangire ishora imari mu karere duherereyemo. Icyo akaba ari ikintu cyiza ndetse n'icyizere abantu bakomeza kugira isoko ry'imari n'imigabane mu Rwanda. Muneza, turagushimiye cyane ku mwanya wawe uduhaye ndetse no kudusobanurira neza iby'iri soko ry'imari n'imigabane ndetse no kudusobanurira icyo bivuze kuba Cimerwa yaje cyangwa se yemerewe ku isoko ry'imari n'imigabane mu Rwanda. Turagushimiye cyane Olivier. Murakoze.